Nshuti bakunzi b'Ijwi ry'Ihumure, nongeye kubasuhuza kuko ndabakunda kandi ndabishimiye. Twagarutse muri wa mwanya wo kugira ngo dusangire ijambo, hanyuma tubone n'uko dusengana, kandi iri jwi ry'ihumure turibemo, turibanemo neza. Reka dutangire dusenga, hanyuma twumve, dusome ijambo, tubone gukomeza kubana. Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana ishobora byose, urera kandi ugakiranuka muri byose. Tuje imbere y'amaso yawe, duciye bugufi. Mwami uhoraho, tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Iri jambo tugiye kuganiraho, reka tubashe kuryumva kandi tubashe kuryumvira, rihinduke inkomezi mu mitima yacu, ribe iry'umumaro, kandi Data, turyumvire ribe iry'agaciro kuko uri Imana. Reka raba ari ubasha kuridusobanurira kuko ushoboye byose. Ni ku bwawe Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Tugiye kuganira rero, nshuti, ku ijambo n'ubundi ejo twari twaganiriyeho, tuvuga ngo dusenye ibigirwamana, dusenye za Bali, dusenye za Sheri. N'ubundi ntabwo ngiye kure yaryo, ndagira ngo nanone twongere turiganireho. Si uko gusa ariryo tuzaganiraho, tuzajya dukomeza tugende tuganira ku ijambo ry'Imana uko Imana izajya igenda ibidushoboza. Nshuti rero bakurikiranye ikiganiro, tugiye gusoma hamwe ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye gusoma riri mu Bami ba Mbere, ibice 22, turahera ku murongo waho wa 52 na 53 tugeze kuri 54. Haravuga ngo: mu mwaka wa 17 Yehoshafati umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Ahaziya mwene Ahabu yimye mu Bisiraheli i Samariya, amara imyaka 2 ategeka Abisiraheli. 53 ariko akora ibyangwa n'Uwiteka, agendana ingeso za se n'iza nyina n'iza Yoramu mwene Nebati yoheje Abisiraheli ngo bacumure ku Uwiteka. 54 akorera Bali akamuramya, akarakaza Uwiteka Imana ya Isiraheli, akurikije ibyo se yakoraga byose. Amen. Reka aha mpasubiremo. 54 haravuga ngo: akorera Bali akamuramya, akarakaza Uwiteka Imana ya Isiraheli, akurikije ibyo se yakoraga byose. Amen. Reka dusome nanone Gutegeka kwa Kabiri, ibice byaho 30, ku murongo waho wa 20. Dukomeze n'ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana itubwira muri iri humure cyangwa se muri iri jwi ry'ihumure. Haravuga ngo: ukunde Uwiteka Imana yawe, uyumvire, uyifatanyeho akaramata, kuko ariyo bugingo bwawe no kurama kwawe, kugira ngo ubone kuba mu gihugu Uwiteka yasezeranije ba sogokuru banyu Aburahamu na Isaka na Yakobo bazaba. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana, nimwakire ijambo ry'Imana. Ni ukuri, bakunzi b'ijwi rihumuriza, reka twumviye iri jambo, tukumvira icyo Imana yashakaga kutubwira. Iyo tusomye mu Bami, tubona uburyo Ahaziya yakoze ibyangwa n'Uwiteka, agacumura ku Mana, akayirakaza, akababaza Imana cyane, akaramya Bali. Niyo mpamvu tudakwiye twebwe. Nk'abakurikirana Ijwi ry'Ihumure, ijwi rihumuriza, kugira ngo ducumure ku Uwiteka, dukorere ibigirwamana, dukorere Bali. Ejo twatangiye tuvuga ko tugomba gusenya, ariko uyu we ku ngoma ye imyaka 2 yamaze ngo yakoze ibyangwa n'Uwiteka, akora ibyaha nk'ibya se na nyina. Ariko nanone hano mu Gutegeka kwa Kabiri haratubwira ngo ukunde Uwiteka. Haleluya! Haravuga ngo kunda Uwiteka Imana yawe, uyifatanyeho akaramata. Birakwiye ko twebwe dukwiye kuva mu bigirwamana, tukareka gukorera za Bali, tukareka gukorera ibigirwamana tubabaza Imana, ahubwo birakwiye ngo dukunde Uwiteka Imana yacu, tuyifatanyeho akaramata. Nibwo tubona ijwi ry'ihumure kandi ijwi rihumuriza. Inshuti munkurikiye, inshuti mukurikiye iri jambo, mukurikiye iki kiganiro nshaka kujya ngirana namwe, ni ukujya dusoma ijambo tugasobanukirwa, kuko tuvuye muri ibi by'ibigirwamana, tuvuye dushenye, turetse gukora ibibabaza Uwiteka, turi abo kwifatanya n'Uwiteka, tugakunda Imana, tukifatanya nayo akaramata, kuko nibwo izaturaga igihugu cyiza yasezeranije ba sogokuruza bacu, tutarakaje Imana, tutababaje Imana. Iyo twimitse ibigirwamana tugasenga za Bali, tuba twimura Imana, tuba tubabaza Imana, tuba turakaza Imana. Ariko none twebwe reka tube inshuti y'Imana. Haleluya! Reka tube inshuti y'Imana, kuko nituba inshuti y'Imana tugakundana nayo, tukabana nayo akaramata, nibwo izaduha ibyo yadusezeranije. Muri ijwi ry'ihumure, mu ijwi rihumuriza, kunda Imana. Nukunda Imana iraguha ibyo yagusezeranije, nukunda Imana izakugeza mu gihugu cy'amasezerano, icyo yasezeranyije ba sogokuru, icyo yavuganye nabo. Haleluya! Imana yacu ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero twagarutse ku ijambo tuvuga ko ejo twarasenyaga, ariko nanone twongera kugaruka tugaragaza ko uwarakaje Imana, uwakoreye ibyo bigirwamana, uwakoreye za Bali, yarakaje Imana, yababaje Imana. Ntabwo twe dukwiye kubabaza Imana, noneho dukwiye guhinduka tukaba inshuti z'Imana, kuko abakorera Bali, abakora ibyaha baba bababaza Imana. Twebwe rero kugira ngo twumve neza ijwi ry'ihumure, twumve neza ijwi rihumuriza, ni uko tubaye inshuti n'Imana yacu, tukabana nayo, tukagirana ubushuti, tukabana nayo akaramata, kugira ngo iturage igihugu cyiza cyo mu ijuru yasezeranije ba sogokuruza bacu, Aburahamu, Isaka na Yakobo. Icyo gihugu rero nicyo n'ubundi dutegereje, kandi natwe tukagitegereza turi amahoro, tutababaje Imana, tutarakaje Imana, tudasenga za Bali, tudasenga ibigirwamana, Imana ikarushaho kubana natwe. Ariko rero muri aka kanya nanone ngiye gusoza nsengana n'abantu, abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye. Nababwiye ko nzajya nsengana namwe, wowe ufite uburwayi ugakora aho urwaye tugasengana, wowe ufite ikibazo uracyerekezaho umutima dusengane. Isengesho tugiye gusenga ni irigira ngo rigufashe, ni irigira ngo rikurengere, kuko Imana ari inshuti yawe. Nukunda Imana ukabana nayo akaramata, nta gituma itakurengera, nta gituma idahumuriza umutima wawe, nta gituma itajya mu byawe, itajya mu mirimo yawe, itajya mu bikorwa byawe, kuko wabaye inshuti. Niba igusezeranije igihugu ikakwemerera ko nubana nayo akaramata, icyo gihugu yasezeranije ba sogokuru ari kizagutuzamo. Niyo mpamvu natwe ubu ngubu tugomba kuvuga, tukabwira Imana, tugasenga, tukerekeza ibyacu imbere yayo, kuko turi kumwe, tubanye nayo akaramata. Reka rero dusengane. Ndasoza nsengana namwe, ndasengana na buri wese wumva afite ikibazo kimukomereye, wumva afite uburwayi, buri kimwe icyo ari cyo cyose. Njye singiye kukikubwira none aha ngaha, ariko wowe urakizi, urakireba, icyo ushaka ku Mana, icyo wifuza ku Mana. Reka dusengane. Data wa twese twese uri mu ijuru, muri uyu mwanya tumaze kumva ijambo ryawe, ijambo ryawe rije ari iryo guhumuriza abantu, ari ihumure, ariko ryatangiye ritubwira ngo tureke za Bali, tuve mu byaha, twe kukubabaza, tube inshuti zawe, dukundane akaramata. Ndakwinginze rero ngo buri wese ubashije kumvira ijambo, ubasha kurikurikirana aho yaba ari hose, uri mu mirimo ye agahuguka akaryumva, reka ubashe kubagirira neza, reka urengere ubwoko bwawe. Reka Data, abarwayi ndabakweretse, Uwiteka Nyiringabo Imana, abababajwe n'umubiri, ndetse Data bafite ibyifuzo bitandukanye, reka ubigereho kandi ubagirire neza. Uri Imana ikiza ibibyimba, mu izina rya Yesu Kristo, nta cyakunanira, ntacyo wananirwa gukora. Uri Imana yakwagura bizinesi, uri Imana yacira inzira ababuze inzira, uri Imana ibana n'imfubyi, uri Imana ibana n'abapfakazi. Mu izina rya Yesu, reka buri wese akwibonemo muri uyu mwanya, muri iri sengesho dusenga, kuko turi kumwe nawe, twabaye inshuti nawe, tubanye akaramata. Reka buri wese akwiyumvemo kandi umugirire neza. Reka Data wagure ibikorwa bya benshi kandi ubahe umugisha, ubagirire neza. Reka urumbure imirima Data beze, mu izina rya Yesu. Reka utange imvura y'umugisha, Witeka Nyiringabo. Reka usange abantu baha ubwenge, mu izina ryawe Yesu Kristo. Hagarara n'abagabo, ababyeyi, abakobwa, abasore n'inkumi, mu izina ryawe Yesu Kristo. Buri wese reka abashe kukugiriraho umugisha. Uyu mwanya rero uzajya utwemerera kubana nawe, reka buri wese ajya kuboneraho umugisha, kuko uri Imana y'amahoro. Urakoze rero, ni mu izina ryawe Yesu Kristo turagushimiye, kuko ushobora byose. Amen, amen.